Ikidomoro nasitaye nikubita hasi ndakimena. Bwe bihembwa gisudize byaranze. Usi none ndazana amazi angana iki koko? Yewe, kampfe kugenda hari ndebe ko ndazanamo tubiri nkateka, akundi. Ko ndi kubona ibyuga umunsi bisa nk'ibitoroshera ku kabari, ko nari nzi ko hashuhaga, ugu munsi ntahashushe tu. Aha nta kundi rwose pe, apfa kuja kukivomesha kuko ndi kubona sinzi. Icyo kidomoro si kugifashe, ugiye kukimaza iki? Ngiye kuzanamo amazi, ko nakubwiye ngo ugisudize, ntugisudize, ndaje ndavomesha. Kandi ubwo wasanga utari wateka ibyarayemo wabimaze. Mbiswa mbiswa. Aha urushako rw'iki gihe none ndabura uraramura. Wasanga naraje inyama gitabiriye ngo kiwufate. Aha uyu mugabo uje iki gihe se ntinateka, noneho ntaranyica ewe. Ibi ni by'umuntu w'umugabo ibi. Ariko wa mugore we, ushaka kuzanjya cyangwa ushaka kuzanyica ibi ku muntu w'umugabo, njye nirirwa ndahaha. Ariko uje kare, uje kare. Nabyo byanashiriye sha, umva, ubu munsi ntabwo uraruraramo. Uje na kare. Rimwe. Uje kare, uje kare, ngiye guteka. Ntabwo uraruraramo. Ngiye guteka rwose pe, nese ibisi ni nabisigiye umwana. Ibi byanashiriye. Mwese mwana ntiyarara ko mbisafiriya. Wanyu naje kugusura ndi umukwe, nta n'umushogoro mwigeze mu ntekero urukundo nari ugeze mu bintu umaze kujya marara gute? Njuze uransigira ibi imiryango y'u Rwanda gute? None se abantu ntabahanyije? Ndumva ibyo wigize iwanyu sha, njye udasubiye ntabwo nemera. Oya, kandi nese uransubiza kubera iki? Kubera ko nkomeje nanjye ndahaha ibiduka ukabijya wenyine. Ako ntabwo uzajya urakomba n'inkono, umwana niwe uyikombaga. Umwana si ibyo yandeba, njye nirirwa ndahaha. Ubwo najya Maze kuyibika. Murare kubera iki se? Sana njya kubika isafiriya. Rekura. Umugabo ukombaga isafiriya. Ariko wa mugore, ushaka ko nkwica, ushaka ko nkwica? Oya da, oya, oya. Tukabye nawe uhitane bagahamba. Oya, oya, oya. Tuva nturamenyere na rimwe. Umwana ntabwo arabwirirwa. Kubera jewe. Oya, bwirirwa rwose, uri umuntu w'umugabo. Tuva. Wihangana. Na rimwe. Wihangana. Tuva, umva ndikwabwe murage na rupfumurira. Utajya kurupfumurira rimwe. Na rimwe. Twarara tutanariye. So iki kiriko cyagiye kujya neza. Mbega abagabo, zana isafuriya, umwana akabwirirwa. Wa mugore we, njye nakubwiye ngo Oya, oya rwose, oya. Na rimwe. Oya, zana iyo safuriya rwose, njya kubuka umwana. Ubu ndaje ndavomesha n'iki, kandi ndaje ndajana iyi safuriya. Byagenze kwabiye mukabihe umbaza umurasha sha. Nkomeze bite, ndakomeje gukonaho. Ebe. Byagenze bite n'amasafuriya ko mwayasohoye? Byagenze bite umuhuze? Njye ntabwo norohewe. Ave sha, byagenze bite yamaye? Hari umugabo yaririye mu safuriya ibiryo. Byagenze bite wa mugabo niko? Umva ukuntu byagenze. Njye Umurasha. nagiye muri kabari, maze kunywa no ngiye kurya. Nuko bigenda bite? Nageze hano nsanga umugore yafashe ibidomoro agiye kuvoma, ngo nibwo agiye guteka. Njyewe yasuzugura, ndasuzugura ngo ehiye. Uyu mugabo ra, sindi kubona uri kujya wa mugabo. Ebera rwose. Ase sha, sindi ko niko sha. Umva na. Ngo iki niko bihe? Tuva Sindi rero kubona uri ibi ntabwo kugera. byashoboka. Ufite ikihe kibazo? Niko cyangwa wowe uri umugabo kuri umugabo, ubu wagira ibiryo bitawe urugo rugahaga. Yampaye inka, sindi kubona isafuriya imaze ra. Ni safuriya byari birimo. Ndumva nawe utamenyera, utabura abana gukandira umugore ngo uri gukanda voka. Bigenza bite se kandi bihemu niko? Umugore uko umurenganya uri kurya, ntabwo ari kurya, afite ikidomoro agiye kuvoma, wowe ukavuga ngo ntayatetse. Ndi kubona agiye gukora kubera iki? Waho ubundi mu rugo hagomba kubamo ubwumvikane. Ubwumvikane si buvuye umugore utarubaha umugabo we ni iki? Ndumva nubwo uri umuyobozi, tutabujya kunyobora urugo nabi, uri kumva? None se njye nciye ku muhanda hano byacitse kugira ngo ni inkongi y'umuriro. Ibyo ntabwo byakugenjeje, ibyo ntabwo aribyo byakugenjeje. Rwose bihe uvugishije ukuri, iyo nda yawe uracyayigira nka mbere? Eh? Uzi ko bakuvuze nkavuga ngo Ntagiraga inda none hakiri umusore. Nase kugira ngo nje nabahona. Kera twarajyanaga voka akagenda kuri ziriya mu muhanda. None se None aho tubereye reba nawe utekereza, njye nahaye ibiro 3 by'inyama cyangwa igufa rimwe, igufa rimwe. Igufa rimwe. Ayo, Kandi- Buriya ari igisamba da. Niko wa mugabo, sindi kubona ari wowe uri kuyiterurira Reba inkono rwose, ukayivana mu reba, nzu. do. Ubu wa mwana aragiye iki? Wa mwana Wa mwana aragiye iki? sibyo birandeba. Yampaye. Umwana ntabindeba nase. Umugabo ura? Mbe ntanahaze ngo nje ngaburire umwana. Niko bihe iyo nda kandi wa mugabo we, ugomba kwisubira iyo nda. Utankanga, utabuja kunkanga mu rugo rwanjye. Kakamubwira wa mugabo, iyo nda turakujyana mu rukiko. Nawe utaburangigerera umugore uwigira ku ruhande. Turakujyana mu rukiko wa mugabo we. Mumujane. Ibintu by'umururumba, ibintu byose uzajya bijya mu mururumba ko. Umva rero. None barayirukanye iki kigabo wazana mu rugo ntagishoboye, ubundi nta kintu gishoboye utagira ikibazo. Banigendera nanjye. Mu rugo gifite utagira ikibazo, iki ntabwo gishoboye utagira ikibazo, byose birahari mu rugo utagira ikibazo. Usanga wasanga muri hano mu misango, kandi mu rugo mfite matora sha, mu rugo mfite matora utagira ikibazo, amashuka byose birahari utagira ikibazo, turajyana ikintu arebye tuza akageze. Ubwo mwapangiraga no mu kirari, ntago ntari ahangaha gusa, ubwo uje uje kwica isiri gusa, nabibonye nabibonye. Umva, uretse nze nkwereke ubimbwire neza. Reka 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 reka, njye ndi umwere. Reka nyambike amafaranga uzi ubimbwire neza, urukumva? Njye ndi umwere, nta kibazo mfite wa mugabo. Ko wikanze? Urabizi dufite, urabizi turi Reka, inshuti reka kuva kera. nze ubimbwire Nta neza. kibazo mfite bihe. Ntari umva. Hari ngaho ngwino umbwire ikibazo mufite nkikemure.